Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abaho umugisha abarinde, uhoraho usumba byose, Imana Nyiringabo ibaho umugisha, ibamurikishirize mu maso hayo, ibagirire neza. Uwiteka umwami nyir'ibihe, ise bifite imyuka byose, umwami Nyiringabo abaho umugisha, abarebe neza, abahe amahoro. Tumaze iminsi tureba za rituweli zishobora kubafasha. Impamvu nzishyiraho ni ukugira ngo abenshi batabasha kumbona mu buryo bukwiye no mu gihe, babashe kuba bakora rituweli, bamwe bakaba bakoroherwa ntabigizemo uruhare cyangwa ntabonetse, niba ariko navuga. Donc babashe kugira icyo bakora atari ngombwa ko mpabaye cyangwa ngo nje gukora rituweli runaka. Yego. Ndagira ngo ngire icyo nsobanura ku bijyanye n'iriya rituweli y'amagi umuntu ashyira munsi y'umusego. Umusego ntabwo ungana n'umutwe gusa. Umusego urawushyiraho umusaya, ukaruhuka ukerekeza inzira y'igabaniro ry'ibiboneka n'ibitaboneka. Muri iyo nzira y'igabaniro, umutwe wawe aho uba ukwiriye ni hatoya, ariko umusego wose ujyamo energy zirimo ziva mu mutwe wawe n'izinjira. Rero amagi ntago ari ngombwa kuvuga ngo urayashyira hahandi munsi y'ugutwi kwawe, ahubwo ushobora kuyashyira aho umusego, ku gice cy'umusego utaryamiye. Niba umusego ufite santimetero 30, ukaryama muri santimetero 15, izindi 15 zisigaye wazishyiramo ya magi, hanyuma kandi ukavuga amasengesho ukora ku buryo umwuka wawe uca hejuru ya wa musego, donc ya magi akaba imprégné cyangwa agasakazwamo imbaraga z'isengesho ryawe. Ikindi, hari imisego iba myiza, imisego ya kera twajyaga tubona irimo utuntu tw'udupamba, burya irya misego niyo myiza. Basigaye baza n'indi irimo n'amatiyeri uhumeka ukaba warwara n'ibituntu. Donc ndasaba abantu kujya birinda. Ku bijyanye na rituweli nanone, abantu bari bagize ikibazo kuri ariya magambo navuze, ziriya mot de pouvoir cyangwa ari amagambo y'imbaraga uvuga kugira ngo wambuke ubashe kujya kureba ubuzima bwawe hakurya y'ubuzima, ubuzima donc wigeze kubamo. Buri muntu afite uko ashobora gusobanura ijambo rimwe n'undi akayigira uko arisobanura, ariko jyewe nimbabwira uburyo ndisobanura muri terme magique, muracanganyikirwamo, kubera ko jyewe ijambo ndishakira terme idasanzwe ariko isobanura hariya hakurya, kuko la plupart de fois, inshuro nyinshi, uko dusobanura ibintu hano mu buzima busanzwe ntabwo ari nako tubisobanura hakurya. Muri maji mfite uko mbona ikirahure, mfite nuko nshobora kucyita, ariko wowe mu buzima busanzwe ufite kucyita, nanjye naza mu buzima busanzwe nkagerageza kucyita yanyitwa nawe ucyita kugira ngo duhuze. Ariko naba ndi jyenyine mu gihe cya maji, nkacyita ukwanjye nawe ukacyita ukwawe. Ngiye kubaha urugero rw'ukuntu ririya jambo rivuga ngo à travers l'espace et le temps, mon âme se déplace dans le temps. Esprit de l'au-delà, esprit bienveillant, saisissez mon âme qui s'en va, afin que pendant mon sommeil, je puisse voir l'essentiel de ma vie passée dans une autre antériorité. Ngiye rero mbivuga gute? Iravuga ngo hagati y'ahabarwa, plutôt ndavuga ngo ndasubiramo, ndavuga ngo
hagati y'ahanyurwa n'ahabarwa. Ahanyurwa, kunyura ahantu, n'ahabarwa. Ahabarwa ni ahantu mu kirere ubwo ngubwo. Ahanyurwa c'est l'espace. Burya espace nta kindi bireyeho kitari ukunyurwamo. Rero ndavuga ngo hagati y'ahanyurwa n'ahabarwa ubugingo bwanjye burerekeza ahabarwa. Myuka yo hakurya y'ubuzima, mwakira ubugingo bwanjye bwerekeje aho, kugira ngo mu gihe cy'igabaniro afeke pendant mon sommeil, kugira ngo mu gihe cyanjye cy'igabaniro cy'ikiruhuko no kubyuka by'umwe n'umwe, mu gihe cy'ikiruhuko no kubyuka, mu gihe cy'igabaniro nyine donc cy'ikiruhuko no kubyuka cy'umwe n'umwe, kuko hari umwe uri businzire, ubwo ni ikiruhuko kuri we, n'igihe cyo kubyuka ku wundi, nze kubasha kwerekwa ubuzima bwanjye bwahise mu kindi gihe cyangwa mu kindi cyerekezo cy'ubuzima bwanjye bwahise. Aho nashatse kubumvisha atari nkoresha espace nyita ikinyurwamo, hanyuma rota nkayita ikibarwa. No kubera iki? Iyo ugeze hakurya mu bintu by'imyuka usanga le temps n'existe qu'ici sur la terre. Donc ubona igihe akenshi kiba hano ku isi, kuko ariho habarwa igihe ku bantu bapfa. Yari amaze imyaka 30 apfuye akiri umusore, nuko ariko hakurya le temps n'existe pas. Haba icyo bita eternité, uguhoraho. L'éternité n'est pas comptée. Igihe ntabwo, igihe kidashira ntikibarwa. Mwakamenya rero yuko hakurya ntabwo baba ari igihe. Ubwo mba mvuze notion ebyiri ziri ahangaha hafi, hagati y'ikinyurwamo n'ikibarwa. Ubugingo bwanjye burerekeza mu kibarwa. Ni terme nkoresha, ariko hari umuvandimwe bagerageje kubisobanura ku rubuga rwa Telegram, ku rubuga rw'abantu bo mu Rwanda, igihugu cyacu hano, ba Fofo n'abandi mukomeza gusobanurira abandi. Nukuri Uwiteka akomeze abagirire neza, muri abana b'Imana kandi mufite n'uburyo mubigaragazamo. Ku rubuga rero ndakomeza gushimira abakebura abandi bababwira bati ibi n'ibi. Ndakomeza gushimira abasobanurira abandi. Ndakomeza gushimira uko gukura, iyo maturité murimo mugaragaza, muri murakoreka mu buryo wenda mushobora kuba mutanabona, ariko nk'umuntu wigisha ndabubona kandi nkanabigiraho. Ntabwo nigira ku mugongo wanyu kubigiraho, kwa ndavuga ngo yaje anyigiraho karate ngo nkubita imigereho ya, ntabwo ndavuga ndimo ndiga nkurikije uko mbona namwe mwiga, hari byinshi nunguka. No ku rubuga rero rwa Telegram yo hanze ya diaspora, hari benshi nshimiramo bagenda basobanurira bagenzi babo. Ndabashimira cyane Ndahiro Solange, ndashimira ba Alexis n'abandi barimwo, ba Renovate n'abandi, mu buryo burimo mugerageza gusobanurira bagenzi banyu. Imana ibibahera umugisha. Hari icyo nashaka kuvuga ahangaha. Aya magambo uvuga kugira ngo wambuke, hari uburyo bugera muri 30-40 ushobora gukoresha kugira ngo ugende. Ubundi buryo njya nkoresha ni icyo bita chant chamanique, ni indirimbo y'abashama. Iyo ndirimbo ngenda yikoresha nkambuka nkanajya aho nshaka, ntabwo ntiriwe nkoresha na biriya bya voyage astral
kubera ko umuntu ashobora kukuderanja cyangwa ikintu kikikubita hejuru y'inzu umubiri wakwikanga, wowe wari wasohotse ugashaka kwinjira mu mubiri vuba ukiruka, umutwe ukaba umutwe w'icyagiye ukaza ukinjirira mu maguru, umuntu agahita asara akajya avuga ngo ndabona ncuramye, babandi mnyabara ngo ndabona ncuramye cyangwa ngo ndabona nitambitse, cyangwa hari ibintu byabaye byinshi zabisobanura. Ni ibintu byo kwitondera, ariko nkoresheje nk'iyi shanshamanique cyangwa se nkoresheje uburyo nabahaye nshobora kugenda nkareba icyo nshaka kandi nkagaruka. Ni ibintu byinshi nshobora no gukoresha ububani nkagenda, nshobora gukoresha urumuri rwa buji nkagenda, nshobora gukoresha amazi, cyane cyane amazi iyo ndayakunda cyane. Niyo ndahantu hafi y'amazi je préfère gukoresha amazi mu buryo bwinshi, kandi nta kuvuga ngo imyuka mibi niba hari umwuka nitugera hakurya usanga hari umwuka mubi urutaga ikibi ugendana, uzangaye imbere y'Imana ihoraho. Ndabikubwiye uzangaye, ngayire na data ba twese. Nusanga hari umubi wabonye kwisuruta Nsibika Claude, uzangaye pe, uzangaye bwire n'Uwiteka utuye umuntu yaratubeshye, ntabwo uzabona nta n'umwuka mubi uzasanga umuruta. Kuri twa tuntu dutanu ukoresha ukora ya potion, harimo garama 5 za marijorene. Marijorene narayenyerekanye, hari n'abasobanuye uburyo yitwa mu Cyongereza. Harimo garama 5 za tim ni teyi ariko ngufiya. Teyi murayizi muteka mu nyama, ariko iyi ngiyi ni teyi ngufiya. Hari teyi ndende na teyi ngufi. Ni teyi ngufiya rero ukoresha mu isoko irahari, iyo mugiye kugura teyi ndende na teyi ngufi akenshi bihari. Garama 5 za cannelle mu muri za alimentation, hari no muri kime, nepfo kuri la gardienne hahandi bacuruza amasambusa aryoshye, iba ihari muri zira zose z'Abarabu no mu Bashinwa, nuko hose iba ihari. Gingembre ni tangawizi, ibi byose ubigura byumye nibwo bikora neza. Na tangawizi ibihari, tangawizi yo murabizi murayigura hano mu maduka hose bihari. Na romare ibihari y'utubabi twumye, ejo navuye kuyigura. Nanjye kuvuga ntabwo kijyanye n'ibingibi, nanjye kuvuga ngo mu minsi iri imbere nzabafungurira magaze esoterique nzajya mbagurishirizamo twa marijorene na tim na cannelle na gingembre n'ibindi. Hanyuma nibuka yuko ubu igikenewe ni ugusenga, ibindi bizaza nyuma y'icyo gihe. Umva yumvisha icyo mvuga. Ikasome kumanza cyose nubyuka ugerageza umwe ikirahure cy'amazi ashyushye n'ashira iminota 20, umwe ikindi bigabanya wa mudigi, mu bikagabanya na risque yo kurwara impyiko, ukagabanyuka ibiro abafite mu myaka nk'iki n'inyange muka. Ifite n'akandi kantu kari mu gikombe hari ndimo ndeba nkamera amagunguru y'amazi nagumira amaritiro. Ngiye kubereka rero nyuma y'ibyo byose, ngiye kubereka izindi rituel mushobora gukora zikabagirira umumaro, kuko abantu barababaye. Hanyuma ejo muzareba ikiganiro cya concentration izaza irimo ibice bitatu: concentration isanzwe, concentration isanzwe, hari concentration ijyanye na yoga, hari na concentration yo mu ishuri bisanzwe. Izo zose ziri benefique, zigira umumaro ku muntu. Dutangire rero, ni gute wakwikuraho ijisho ribi ukoresheje amavuta ya elayo. Amavuta ya elayo ni olive oil cyangwa se huile d'olive. Ukeneye iki? Ukeneye isahani ifukuye, cyo ni kimwe. Ariko muri uburyo bwo gusana ifukuye nge nahitamo ikintu kimeze nk'igisuperi kijya kuba kinini kandi gifukuye. Ukeneye imakasi ebyiri, ukeneye n'amazi, ukeneye n'amavuta ya elayo. Ubikora ute rero?
ufata imakasi zawe ebyiri, ufata cya kintu gifukuye, donc un récipient profond, ikintu kisa nk'igifukuye kijyamo imakasi ebyiri, ugashyiramo imakasi ebyiri uzifunguye nk'ugiye gukata, ukayifungura ukayiheza, n'indi ukayifungura ukayiheza, hanyuma ukazerekeranya ku buryo nk'amenyo yazo ari amahembe yazo afatana, biba bikoze ikintu gishushanyije ukuntu kijya kumera nka losange. Hanyuma za makasi ukazifungura uko ari ebyiri, noneho ukazimenaho cyangwa se ukazisukaho y'amazi. Akandi kantu kagomba kuba clarifié nuko jyewe nkunda gukoresha amazi navomye. Kubera iki? Nagiye kuvoma donc atemba, nubwo mfite amazi yo mu nzu. Impamvu ni ukubera iki? Nuko amazi ya robine basigaye bashyiramo imiti myinshi, mu by'ukuri aza ari uburozi. Ntabwo ninya kubivuga, burya aza ari uburozi, nubwo batabibabwira, ariko amazi ya robine ntabwo ari meza. Muyateka, muyatereke, n'ibindi, ariko matiyeri bashyiramo kugira ngo atugereho burya aza atari meza. Nzakora n'ikiganiro cyabyo kugira ngo sifite ubwoba bwo kubivuga, kuko ntabwo nanga ko, sintinya kuvuga ikibi, ndakivuga uko kiri nyine. Za makasi uko zifunguye zerekeranyijeho uzisukaho y'amazi, ukazisukaho ku buryo zose zitota, donc ubireba neza ko urimo kuzitosa. Noneho bimaze kuzisukaho amazi, ufata amavuta ya elayo. Ya mavuta ya elayo biba byiza kuba wayasutse mu kantu k'umukebe, ugakozamo urutoki. Wakozamo urutoki, igitonyanga kimwe ukagita hagati ya za makasi ebyiri. Noneho nutangira gusuka igitonyanga cya mbere cy'aya mavuta ya elayo, uratangira uvuga aya magambo uti: tu m'as donné le mauvais œil, avec cette huile je m'en débarrasse, ne reviens plus jamais. Uyu nguyu wabinyigishije icyo gihe mbyandika, aravugaga ngo wanshyizeho ijisho ribi, ariko nkoresheje aya mavuta ngivanyeho, ntirizagaruka ukundi. Nuko mbivuze mu Kinyarwanda kugira ngo wumve icyo avuga. Wanshyizeho ijisho ribi, ariko nkoresheje aya mavuta ngikuyeho, ntirizagaruke ukundi. Bibe bityo. Ugitangira gusuka igitonyanga cya mbere, ubwo rero hagati ya za makasi ushyiramo ibitonyanga 7 bya elayo. Ahangaha ushobora kwibaza utese izo makasi nzazitosa n'amazi angana gute? Njye mbona byaba byiza uzitoheje ku buryo zisa nk'iziringanira n'amazi wasutsemo. Hari impamvu bituma n'aya mavuta ari buze gukwira kuri za mpande zose z'imakasi, haba nko hagati muri iyo losange, haba n'inyuma. Hanyuma umurimo ugakoreka. Iyo umaze kuvuga gutyo, uhanagura urutoki rwawe, umaze kusuka ya mavuta ya elayo, ibitonyanga 7 hagati ya za makasi. Noneho rero wafata agatambaro ukihanagura, warangiza. Ku bantu bakoresha umusaraba, wafata umusaraba, donc washushanya umusaraba hejuru ya cya kintu, ukamanura, ukongera ugatambika.
ni ibintu byiza cyane. Ubwo ariko mvuze ko bakoresha umusaraba, ariko ku batawukoresha hari uburyo jyewe nkoresha. Ni ubuhe? Mfata ibiganza byanjye bibiri nkabanza nkabizamura intoki nzifunguye, nkimagine hacamo umuyaga mwinshi cyane. Iyo ni purification ukoresheje air, nkabona umuyaga mwinshi ucamo, nkumva ubushakarira bunyinjiyemo, nkamanura ibyo biganza ndimo mbona manuye umuriro urimo uzenguruka kuri izo ntoki, nkashyira hejuru ya za makasi. Ubwo icyo gihe vibration muri wowe ziriyongera, narangiza nkabona umuriro uri kuri bya biganza. Ubwo mfunze amaso, ni visualisation. Narangiza ibyo biganza nkabishyira hejuru ya za makasi, nkongera nkavuga rya jambo twavuze haruguru, wanshyizeho ijisho ribi, ariko nkoresheje aya mavuta ngyikuyeho, ntirizangarukeho ukundi. Nubyumva? Abandi basera cyangwa se bashyira ikimenyetso kuri iyi rituel bakoresheje ikimenyetso cy'umusaraba. Buri wese biterwa n'icyo akoresha. Ntabwo naje gukuraho amadini, uzayakoraho arahari, n'ababishoboye barabamanitse, ababigerageje. Njyewe ntabwo ari uko nyatinya, kuko kumanikwa kwanjye niko gutsinda, ahubwo nuko intego nahawe n'ubutumwa nahawe atari aho bwerekeza. Ariko iyo nza kubikora nari kubikora, kuko iyo ngiye mu kintu nkijyamo wese ndinsibika mbi cyane. Très mauvais. Ahangaha rero usoza uvuga ijambo rivuga ngo bibe bityo. Nyashira ukwezi ubonye nta mpinduka ubonye, byaba bivuga ko utayikoze neza. Wasubiramo ukagerageza gukurikiza amabwiriza ijambo kurindi. Iyo sahani wayiherekera iminsi 3 cyangwa se igisorori, ubundi ukajya kubimena muri wese cyangwa ahandi. Ariko icyo nashaka ko specifiyaho nanone kugira ngo nsobanureho neza, ntabwo ari ngombwa wabiherekera iminsi 3 ariko ntubipfundikire. Sasa ikindi ukarinda ko abana babitoba udahari, bibaza izo makasi bajya gukata ibintu. Iyo ukora rituel ufite icyo urwaye, igihe urwaye ukeneye kwivuza, niba ukeneye kwivuza mukavuga ndabikora gute ko hari abana, ndabikora gute ko hari umugabo wanjye, ndabikora gute ko hari umugore, ntabwo uzi icyo ushaka. Imbabura bicareye ntabwo yashyushye wabikora. Mwihangane mugenzi, mwihangana, Uwiteka azabafasha. Uwiteka azabafasha. Bya bintu wakoresheje ahangaha ushobora kubyoza, cya kintu washyizemo z'amakasi ushobora kucyoza neza n'isabune, cyangwa wamara kucyoza ukaza kucyoza n'amazi arimo umunyu umwe munini, hanyuma ukajya ugikoresha bisanzwe nta kibazo, nta mwuka mubi wagiyemo. Tugiye kwirukana ijisho ribi dukoresheje umunyu. Noneho bavandimwe, najya ngo mbabwire ikintu. Buriya rwose usibye les esprits ancestraux, imyuka y'abakurambere igira imbaraga cyane. Iyo myuka y'abakurambere yo muri magie, ibyo bita magie ancestrale, niyo magie ya mbere igira imbaraga kurusha izindi zose mwaba mukeka. Ndabivuga mbizi, reka two kuhatinda. Ndagira ngo mbabwire ngo imyuka y'abakurambere, icyo nari ngiye kuvuga, niyo yonyine ishobora gutaraverisa ahantu umuntu yashyize umuntu. Ariko idayimoni iba iyera, iba iyirabura, iba iyikaraga, iba iyishushanya, iba iyigira gute. Washyize umunyu ugakora umurongo w'umunyu ku rugi mu nzu yawe, nta dayimoni ibasha gupima ngo yambukiranye aho. Ntabwo bibaho, kereka wowe wibeshye wa murongo w'umunyu ukawucamo akabonekamo inzira, ukaba wacishijemo nk'ikirenge utabizi, cyangwa urutoki cyangwa iki. Ariko usutse umunyu kuvaho inkomanizo y'urugi yawe itangirira ukagenda
usuka ku buryo nta interruption iza muri uwo murongo bikagera ku yindi nkomanizo y'urugi, ndakubwiza ukuri nta kibasha gucamo, nta kibaho cyitwa dayimoni cyangwa satani, wapi, never. Ariko les esprits ancestraux zo ni ibyo ngibyo by'imikino kuri iyo myuka. Rero ahangaha kwirukana ijisho ribi ukoresheje umunyu, ufata embol cyangwa se akantu kameze nk'agasorori. Ahangaha ndagira ngo mbabwire yuko ibintu byose tuzajya dukoresha mujye mwirinda gukoresha ibintu by'ibyuma. Ibintu by'ibyuma bigira imbaraga ziryohereza, bigira n'imbaraga bikurura bitewe n'amatsiyeri icyo cyuma gikozwemo. Hari ibyuma bikurura, hari n'ibyuma byohereza. Alors mwabigenza muti ntimukajye mukoresha ibyuma muri rituel, ibyuma mujye mubyirinda kabisa. Koresha ikintu gikozwe mu kirahure, koresha ikintu gikozwe ndetse no mu rubaho nk'imbehe n'iki, nimbereka imbehe nifitiye nkifotora nkayibereka, ubwo byahinduka ikibazo bati dore wa wundi noneho arakoresha imbehe zo ku bantu bakoresha babandwa, wa wundi yararangiye. Ariko ayo masahani mukoresha nayo mumenye ibyayo, mwayajugunya mukajya muririra no simbizi. Rero tujye dukoresha ibintu by'ibirahure muri rituel. Fata rero ikintu kimeze nk'akantu k'agasorori kajyamo ibintu, navuga nk'iki nka bwa buboro mushyiramo potage, murabubona, yego. Maze ukuzuzemo umunyu munini wo mu nyanja nyine wundi dukoresha, sel de mer gros cyangwa sea salt, hanyuma ukagatereka inyuma y'urugi mwinjiriraho, rwa rugi rwinjirirwaho mu nzu nyine, muri rwa rugi rw'inyuma, rwa rugi rwo kuri salo, ariko inyuma yarwo neza nyine mu nzu, ahagana mu nzu. Fata rero cya gisorori ugishyiremo umunyu, impamvu ushyira inyuma y'urugi ariko atari inyuma hareba hanze, ahubwo ari inyuma mu nzu, nuko wa munyu ubasha gukanaliza imbaraga nyinshi, kandi uri inyuma y'urugi ntabwo abasha kuwusandaza, urakomeza ugakora action yawe. Ariko ufashe ya boro ukayishyira inyuma y'urugi, yaza akawumena cyangwa akawutera akawujyana ku ruhande, cyangwa se n'ibikoko akohereza umwuka ukajya mu njangwe ikaza ikawukubita umugeri, cyangwa se akagusha imvura aho ngaho iwawe gusa, hanyuma wa munyu akaburizamo imvura irimo ibintu bibi, munyu ugacika intege, n'ibindi. Ariko iyo ball uyishyira inyuma y'urugi rwinjirirwaho ntabwo rwo muri salo, iba irimo umunyu wuzuye mwinshi. Icyo rero ako kantu k'akaboro karimo umunyu kagomba kwamara icyumweru. Ushobora rero no gushushanya umurongo inyuma y'urugi rwinjirirwaho ukoresheje umunyu munini wo mu nyanja, ukabikora mugiye kuryama, bwacyo ukabisukura ukabikuraho. Uyu murongo nta dayimoni ishobora kuburenga. Ndagira ngo babwire ububani wakoresha mu kwirukana no kwikuraho ijisho ribi. Ndababwira ububani butatu baraba buhagije: ububani bwa camphre, ambre na acacia. Yego, ahangaha nasabaga abavandimwe bari kuri groupe za Telegram yuko bafasha bagenzi babo camphre, ambre na acacia bakabibasobanurira mu Cyongereza. Haba hari n'ababizi bakabibasobanurira mu Kinyarwanda. Mu bakurikira urubuga harimo n'abayisilamu, nabo tugira icyo tubabwira. Abahamagara amajini bakoresha ubuhe bubani? Ikintu cya mbere ndagira ngo nkubwire yuko amajini hariho amajini ameza n'amabi. Ibyo ni byo. Ikindi hariho amajini, nababwire ko amajini arabyara, amajini arapfa, n'ibiremwa bibaho bikanapfa. Ikindi, amajini ntuzahamagare ijini hari ikindi kintu ushaka, kereka iyo wenda ufite nk'ijini ryakwikundiye. Ibyo bibaho. Experience ndayizi icyo ari cyo. Ijini urihamagara mu bintu bijyanye no kurishakaho agasiringi, agafaranga gusa, niho ukorana pacte naryo cyangwa igihango. Gusa amajini aho atandukaniye n'amadayimoni, amajini abakorana pacte nayo
ziba ari pacte ziri flexible, navuga zoroheje, zidakakaye nk'iz'abadayimoni. Abadayimoni bo aza kubwira ngo ndagukorera imyaka 47 mbu umugaragu wawe hano ku isi, hanyuma nawe nupfa uzaba umugaragu wanjye ubuzira herezo. Ubuhuye n'umwaka uvanze n'itaka, ariko harimo n'ibisogororo. Nsumbe kuri ka kantu nababwiraga. Menye nararwaye ngo tomeze. Igini rero urihamagara gute? Ukoresha ubuhe bubane? Uhamagara amajini agomba kubikora ashaka kugira ngo agerane nayo igihango, abone cash. Nta yindi mpamvu igomba gutuma wibeshya ngo uyahamagare kuko wahura n'umwaka ubaza n'itaka. Ukoresha ubuhe bubane? Ukoresha ububane bwitwa jawi y'umukara. Ukoresha jawi y'umukara, ushatse bakoresha na cannelle, ukoresha na benjoin de siam niyo ibikora neza. Na cannelle urayikoresha, ariko ubonye jawi y'umukara, iyo jawi y'umukara ni nziza cyane cyane. Tujye ku kandi kantu, niko ushobora kwikuraho ijisho ribi ukoresheje igi. Ahangaha ndimo ndagenda nerekeza ku bintu byinshi bitandukanye ushobora gukoresha kwikuraho ijisho ribi kugira ngo abatabonye kimwe babone ikindi. Angiye kubigisha uko wakwikuraho ijisho ribi ukoresheje igi ry'ikise. Ahangaha bavandimwe bakoresha igi ry'inyoni iyo ari yo yose, inkoko, dendo, ariko ntuzakoresha igishuhe kuko kitatuye. Ntuzagikoresha igishuhe, hari impamvu. Ahubwo igi ry'igishuhe rikora ibindi. Nitubigeraho nzabibabwira. Igi ry'igishuhe rirakaze, rirakurura, rikora ibindi. Wakoresha igi ry'inkoko, wakoresha igi ry'inuma, wakoresha ugize imana yo kubona igi ry'inuma yitwa injuwawuwa. Abantu bajyaga bajya guhiga inuma barabizi, nubwo ngewe ntangaga kuzica, narazikundaga nkazireba ziri mu biti zifite urugori mu ijosi twiza cyane, uzifite urunigi. Inuma bita injuwawuwa nini, biti baba igira umuvuduko cyane. Kwica inyoni byarananiye, nta n'imwe nica kubona abaho, ariko ndanazorora burya genda nayihamagara ikampagarara ku mutwe wita batedora umurozi. Wahehe ukeneye iry'inkoko, nubona iry'igisigara birakureba, nubona iry'iki ni byiza. Ukeneye iki kindi? Amazi. Hanyuma ukeneye n'uruvange rw'umunyu munini n'indimu. Urabikora ute? Tangira ufate ryagi urisukure kandi urisukuze rwa ruvangitirane rw'umunyu n'indimu, maze numara kurisukura neza ugende uritereke ahantu haryonyine. Reka nsubire inyuma mbabwire urwo ruvange. Aya mazi iteka agiye nkoresha amazi atemba, ariko ahangaha bakoresha aya robine, no hirya nababwiye amazi bakoresha robine. Utabonye ayo ngayo ntabwo, c'est pas très important, ntabwo ari ngombwa cyane. Ariko ngewe impamvu nkoresha aya ngaya atemba nibwo bigira efficacité cyane, kuko amazi atemba ni purificateur, areza abavandimwe, areza, ntabwo aba yanduye. N'amazi nyine niyo mazi, ibindi muravangirwa, babavangiramo agasogororo kakaze. Hanyuma ahangaha mfata 3 quartiers de citron, ngewe nifatira ibice 3 by'indimu. Unyumve neza. Fata indimu nkayikata mu burebure, mpera hejuru manura, nkayikatamo ibice 4. Nkafata ibice 3 byayo nkabikamurira muri ya mazi angana n'igice cya litiro. Igice cya litiro cya gikombe cya muhinzi kitapima litiro, gipima igice cya litiro. Ngafata indimu ya kabiri nkayikata nkabanamo ibindi bice 3, nkakamurira muri ya mazi. Nkafata indimu ya gatatu, iyi ni maji blanche nziza cyane bavandimwe. Nkafata indimu ya gatatu
nkayikatamo ibice bine mpera hejuru manura. Icyo gihe biba byiza ko utereka indimu ku meza ukajya ukata icyuma umanura ukakatamo ibice bine ugafata ibice bitatu. Yewe noneho hari n'ukuntu ufata ibice bitatu umereye ku gice kimwe kindi imbere, ikiri iburyo n'ikiri imbere ahareba mu gahanga kanjye, nkabishyira hariya nkakangura. Indimu ya kabiri nkafata igice gikurikira hahandi nangize ku gahanga, nkahera ku kiri ibumoso, ikiri imbere yanjye, ikiri hano. Donc nkagenda nkora umuzenguruko uko nkata indimu ya gatatu, iya kane, iya gatanu, iya gatandatu, iya karindwi. Ngewe nkoresha indimu zirindwi. Buri ndimu nagiye nyikoraho ibice bitatu byayo, mbikamurira muri cya gice cya litiro y'amazi, igice cya litiro nkamuriramo. Hanyuma y'amazi ajya guhinduka nk'umweru, ubona yahindutse ukuntu. Narangiza za ndimu zirindwi maze kuzikamuriramo, bya bikatsi bya za ndimu mba ngenda mbishyira ku isahani hariya ku ruhande. Noneho nkifatira umunyu, wa munyu munini, maze nkagenda nkikubitiramo ibiyiko byanjye bitatu, ibiyiko bitatu. Uyu munyu bari mwinshi, ubu bari mwinshi, ku gice cya litiro ibiyiko bitatu ni byinshi. Iyo ndangije ibyo bintu nirinda kubivanga nkoresheje ikiyiko, nirinda kubivanga nkoresheje intoki zanjye zibigeze ziba zanduye zirimo imyanda. Ntabwo ukwiye gukora muri ibyo bintu, ahubwo mfata ikintu nashyizemo nkagenda ngaragura gutya, nsa nk'uhoza igikoma, kwa kundi umuntu ahoza igikoma ariko adakozemo. Nkagenda ngaragura bikagenda byivanga, narangiza nkabitereka iminota 20. Igi ryanjye riri hariya ndimo ndaryitegereza. Hanyuma ya minota 20 yashira, nkafata ryagi nkarisukuza rwa ruvangitirane rw'umunyu n'indimu, nkarisukura. Njyewe ndarifata noneho nkabanza nkariterekamo umwanya munini, nditerekamo nk'iminota 20. Iri ngiri mubyumve neza, n'igi ry'ikiguruka. Ntuzanzanire igi ry'imashini zo mu rubirizi cyangwa za mashini zawe ziguterera amagi, never. Ibyo ntacyo rizakumarira. Shaka igi ry'inkoko yateye nyaryo, kandi bibaye byiza ryaba ari igi ry'inkoko y'inyarwanda. Hanyuma noneho ryagi iyo ndirekeye iminota 20 ndikuramo, nsa nk'urihanaguza y'amazi, ndisukura, nkarisukura nkongera nkarishyiramo nk'iminota 5. Iyo ndangije ndishyira ku gasutasi cyangwa ku isahani yera, nkagenda ngatereka ahantu hirya gatoya, nkarireka. Hanyuma nkaza nkicara ahantu hagiye nyine mu ntebe, nkatekereza ku nyatsi yanyatatse, nkatekereza ku jisho ribi, ibintu byose nkora ntibigende, nkatekereza ku bintu byose bitagenda neza, nkabitekereza byose. Hanyuma nkaza guhaguruka n'umujinya w'ibyo bintu bindimo, nkagenda ngafata ryagi. Ubwo ngubwo iyo maze kugira umujinya, mwumva aka kantu k'umujinya ngize, mujye mumenya kurema. Iyo ntekereje yanyatse, nkatekereza ubukene, nkatekereza abantu, icyangiro kindiho, nkagira umujinya. Iyo ngize umujinya, ndekura icyuya kirimo bya bintu by'inyatsi, ndekura icyuya kirimo bya bintu byose bibi bindiho, nicyo kiba kindiho. Nkagira umujinya nkabuzamura, mbishaka nkabuzamura, numva nanarwana aho ngaho, nkumva nakubita imigeri, nkumva nagira gute, nkahita ngera ngafata ryagi, nkahita ndifata ngatangira kuryikandisha mpereye mu mutwe, nkanda
umutwe wose nkawukanda hose no mu misaya no mu irugu na hahandi mu ipfupfu ry'irugu hano, nkakanda mu ijosi nkamanura mu ntugu mu mugongo ngenda ndizengurutsa. Ikizakubwira ko ibyo ufite ari umuntu wakuroze, hari aho uzarikoresha ari gucika ryikubite hasi, ubwo azaba akweretse ko akurusha imbaraga. Ubwo nawe no umwana w'Imana nk'umwana w'Imana uzamwereka ko ntacyo akoze, azasanga waguze amajya abiri kandi azasanga ufite ibikoresho bihagije, uhita utegura irindi, uhita ubikorana noneho umujinya mwinshi cyane. Kuzamura umujinya muri iyi rituel bituma uzamura imbaraga z'umwijima zikurimo, wakanda igi rigahita rizakira vuba, zidatabye muri wowe, zidatabye ahubwo wazizamuye mu mujinya. Iyo uzagize umujinya hari ikintu kikuzamukamo muri za pore, muri twa twenge tugize uruhu rwawe, hari ikintu kizamuka uzumva mu rugira umujinya agahita ahumura nabi, agahita nuka. Undi akagira umujinya ukabona yahindutse uruhu rurakanyaraye. Burya imbaraga mbi ziba zigeze mu ruhu, icyo gihe iyo yikandishije ryagira ihita ritwara za mbaraga zose mbi. Ko kana ngabana b'Imana ndabakunda, ngomba kubibaha bien muzuri sana. Rero noneho urikandisha, ugakanda mu mugongo, ugakanda ku nda, ugakanda hirya no hino, ugakanda ku matako, ku kibuno, kuri sexe no munsi, mujye mukanda hagati y'ikibuno na sexe mo hagati, muhakandisha iryo gi, ugakanda ku matako ukamanuka ukagera ku birenge, ukagera munsi y'ikirenge uryikandisha. Hanyuma iyo umaze kuryikandisha iryo gi nyine ry'inkoko, ukora iki? Njyewe ukuntu bikora, abandi bavuga yuko uba ukwiye kurifata na bya bindi ukagenda ukabimena, ariko njyewe ntabwo ari uko nguko mbikora. Njyewe mfata ryagi muze kwikandisha, nkarikira mu rupapuro rw'umweru nko mwibahasha, nkayifunga mu zuri, narangiza nkayishyira mu ishashi nkayifunga, narangiza njyewe ryagi ndagenda nkareba ahantu nditaba, icyo gihe izindi energy negatifu zose zizanyoherezwaho zizajya ziza direct, zigira ikintu kizikurura kiri ahantu somewhere natabye ryagi, zigende zigeyo zibe aspire hariya zimirwe. Abandi bavuga yuko ugenda ukabifata ukabimena muri wese cyangwa se donc uzabese zisanzwe, cyangwa ukabimena ahantu kure, ariko iryo gi umuntu arisingiriye yarikorogesha induru zikavuga. Mwebwe mudafite mu bitaba, dore uko mwabikora: fata iryo gi urimenere mu mazi, y'amazi y'indimu n'ibishishwa byose by'igi ubishyiremo, nurangiza ufate bya katsi by'indimu biri hariya ubyihanaguze ku ntoki, ubyihanaguze wiperifiya, ubyihanaguze. Ibyo umaze kwihanaguza ubijugunya muri y'amazi arimo ryagi wamenye n'igishishwa cy'igi kiri muri y'amazi. Ibindi bishishwa umaze kwihanaguza by'indimu ubishyiramo, nurangiza ugende ubimene muri jaride ubitabe, nurangiza ugende ubimene mu kintu se wabasha kumenamo ibintu bikagenda. Ureba ahantu bimena cyangwa ubitaba, ariko jewe nakugira inama yo kubitaba. Ubwo iyo rituwere bavandimwe irakaze, ndabibabwiye, ndayikunda cyane. Nibura buri kwezi mbikora irimwe, atari uko mba numva ibintu byanjeho, ahubwo ifite ukuntu ipurifiya na ora yawe ikaza cyane inyuma y'umubiri, ku buryo iguprotesha cyane, ikagira umubiri ikabyimba ikabyibuha. Aho kandi uko ibyibuha niko igira protection uburinzi bwo kukurinda indwara maléfique, donc ziva mu myuka mibi.
n'ibindi. Kandi icyo gihe niyo nkoze voyage astral cyangwa se nshatse kujya muri antériorité y'ubuzima bwanjye biranyorohera. Ora yawe iyo irwaye nawe ufite imbaraga nkeya cyane. Yego, rituwere yo kwirukana ijisho ribi rero yindi nakubwira nziza nabonye, fata urupapuro rw'umweru, urupapuro rw'umweru rwiza rwa papier duplicateur, maze wandikeho Zaburi ya 33 uhereye ku mirongo yayo ya mbere. Ahangaha ndababwira uko nabyize, ariko ndababwira yewe nuko mbikora ibintu bibiri bitandukanye. Uko nabyize bavuga yuko ufata imirongo ya mbere ya Zaburi ya 33 ukayandika kuri urwo rupapuro, hanyuma urupapuro ukaruzingamo ukaruzinga 4. Warangiza urwo rupapuro ukarushyira hafi y'umuryango rwinjira y'umuryango winjira iwawe, ukaruherekera kugeza igihe uzabona ko ibyo washakaga byaciyemo. Uru rupapuro ushobora kurufata ukagenda ukarushyira, ushobora kuruzirikisha akadodo k'umweru ugashyira agasumari ugashyira inyuma y'urugi rwinjira iwawe. Zaburi ya 33 imirongo ya mbere. Ariko njyewe plus d'efficacité, njyewe mu gushaka yuko ikintu kigira imbaraga ukuntu mbikora ni gute, yewe nifatira urupapuro n'ubundi ya papier duplicateur ya Zaburi jyaho, ayandika ku tuntu dutoya n'ubundi sanzwe ifite umukono mubi nk'abaganga. Uzi ko mfite umukono nandika nanjye ubwanjye kusoma ukananira, ariko ntabwo byambujije gutsinda mu mashuri. Ibyo ntibazakubeshya, naratsinze induru ziravuga. Ndashaka kuvuga ngo rero ahangaha nandika Zaburi yose nkagenda kugeza kuri wa murongo wa 22. Donc havuga ngo Uwiteka imbabazi zawe zibe kuri twe nkuko natwe tugutegereza. Hanyuma kwa papuro nyine nkaruzinga. Ahangaha impamvu bagiye bavuga ngo wandika ku amagambo ya mbere nukora ko babona yaza buri tajya ku papuro, ariko njyewe nakwandika mu magambo make ya hano hakurya nkashyira hano na gutyo no munsi gutyo ku byo igomba kukwirwaho. Icyo gihe biterwa n'ubushake ufite ubushake birakunda. Hanyuma ukanabo nyine bakavuga ko uruzinga ukarushyira aho ngaho kugeza igihe uzabona impinduka mu rugo rwawe. Icyo gihe ijisho ribi uraryirukana. Iyo umaze kubona ko hari icyahindutse ufata rwa rupapuro ukagenda ukarushyira niba ufite nk'akantu k'akabinde wateyemo indabo, ukagenda ugacukuramo urupapuro rwawe wazinzemo 4 ukarushyiramo, kongera ugataba mu kantu wateyemo indabo imbere y'umuryango, cyangwa se ukagenda ugataba muri jardin agapapuro kawe ukagataba nta kibazo. Iyo ushaka kwirukana ishyari, imitongero, ijisho ribi n'ibindi, ushobora gukoresha ibintu bikurikira. Ni ibihe? Ushobora gufata ikirahure ugashyiramo amazi ayo ariyo yose. Jewe nyine nababwiye ko nkoresha amazi atemba kuko amazi ya robine aba aroze. Hanyuma ugashyiramo umunyu munini nk'akayiko gatoya. Hanyuma ushake igitambaro cy'umweru ukizinge, ugipfundikizeho, hanyuma ubundi ushyire inyuma y'urugi rwinjira iwawe. Ubundi usenge. Ushobora no kwivugira Zaburi ya mbere cyane, cyangwa indi Zaburi ya 3 ya kangahe yirukana abarozi nkuko nazibahaye. Bwacya ukayakuraho ukayamena, ninjoro ugashyira amandi kugeza ubonye ibisubizo bigushimishije. Nyuma ufate icyo kirahure wakoreshaga ujugunye muri puberi. Hariho ijisho ribi mu bintu byinshi bitandukanye. Hariho n'ijisho ribi riba mu bintu mu rurove cyangwa ururovu rukundo, habamo ijisho ribi. Ngiye kubabwira akantu gakora umuti rwose nkuko basigaye babivuga ngo byakoze umuti. Aka kantu ni mugakora bizaba muzuri, ariko ngiye mfite n'ukundi bikora nabyo ndabibabwira. Igere muri magaze esoterique ugenda ugure ishapure zawe 9 ishapure, maze ushake
ikintu cy'igisorori cy'ikirahure kinini, ushyiremo ya masaro. Ahangaha mwumva ikintu, hari abantu babikora ishapure bakayizana bakayishyira muri cya gisorori uko yakabaye yose, ariko mwibagirwa ko iyo shapure iriho umusaraba, uwo musaraba ufite indi action ukora. Jewe mfata za shapure 9, amasaro yazo yose nkayakuraho nkayashyira muri cya gisorori, ariko abandi bakoresha ishapure komutere uko yakabaye ishapure. Yego, reka mvuge rero uko babikora. Uragenda ugafata ya mashapure ukayashyira muri cya gisorori, ubundi ugafata ubuki bw'umwimerere ugasiga kuri ya mashapure, ugasigaho ubuki bwinshi bufatika, ukayasiga cyane, ukayatotobeka. Iryo ni ryo jambo ryiza, ukayatotobeka. Hanyuma ugafata, njye mbona ko ushatse wakoresha isiniya kuko niyo yagutse, cyangwa igisorori kinini, ariko ubonye isiniya nibyo byiza, ariko icyo gihe gusaba ko ufite ebyiri kugira ngo uze kubona indi siniya upfundikiza hejuru yayo. Iyo ukoresheje isiniya ugomba gupfundikiza indi siniya. Iyo ukoresheje cya gisorori kinini cy'ikirahure ugomba gukoresha ikindi gisorori cy'ikirahure ugomba gupfundikiza ku buryo kiza kikanywaho neza. Rero ufata ya mashapure ukayasiga ubuki ugatotobeka, wamara gutotobeka ugapfundikira, ukabireka amasaha 24. Ariko iyo umaze gupfundikira ukora iki? Ucana buji iruhande rw'icyo gisorori cyangwa iruhande rw'iyo siniya. Hari na buji ziba zirisharije. Ahangaha ntibyibuka mbabwira akantu, nagira ngo abantu bashaka buji z'amabara, narababwiye buji gura 3000 zirisharije, mba nazisharije, donc zirimo umuti uvura. Mwareba Fofo akabaha MTN ye, ndabimusabye nawe akabaha MTN ye, mukajya mumwohereza amafaranga nkazimuha, wenda akazibagezaho kuko ngiye kuboneka byarananiye. Donc Fofo mwajya mumutuma, ni yitwa Florence Ntakirutimana, n'umwana w'Imana witangiye nawe gukora uyu murimo Uwiteka amuha umugisha. Yego, izo buji rero zirahari, mfite iz'umweru, mfite za shokora, mfite umuhondo, mfite umukara, mfite iz'icyatsi, mfite iz'ubururu, mfite n'izindi. Ufata buji y'umweru ahangaha irisharije, donc irimo imbaraga, ukayiteka iruhande rwa bya bintu, iruhande rwa yasiniye, hanyuma ukayicana. Ukabwira iyo buji amagambo akurikira ngo: yewe buji y'imbaraga nyinshi, twika ijisho ribi. Aha abo baravuga ngo washyize mu rukundo rwanjye, bashinja ya buji ko yashyize ijisho ribi mu rukundo rwe. Hama bagakuvuga ngo namwe masaro mwe y'ishapure, nimwakire imbaraga mbi muzihindure imbaraga nziza, bibe bityo. Ariko njyewe bavandimwe, hano hantu iyi rituel, aya magambo iyo uyavuze gutya ngo yewe buji imbaraga nyinshi, twika ijisho ribi washyize mu rukundo, ubwo ntuyishinjije. Ahangaha rero muri maji niho ushobora guhinduka magicien noir utabizi. Imvugo buji uyishinje ko yashyize iyo buji, mwahuriye hehe? Njyewe nkora gute? Njye ndavuga ngo yewe buji z'imbaraga, yewe buji y'imbaraga nyinshi, njye nshobora no gukoresha n'eshatu. Twika ijisho ribi ryashyizwe, uko bimeze kose ryarahashyizwe, ariko sinzi uwari hashyize kandi simuvuze kuko ntamuzi, cyangwa niba nanamuzi, ariko ndavuga twika ijisho ribi ryashyizwe mu rukundo rwanjye. Namwe mwamasaro mwe y'ishapure, nimwakire imbaraga mbi muzihindure imbaraga nziza, bibe bityo. Hanyuma nkareka ya buji ikaka igashira,
ubundi yaba ya masaro y'amashapure byaba n'ibisigazwa bya buji byose aho bikagera nkagenda nkabishyira muri pubere, ariko ari uko buji imaze gushira kandi ikaka uyireba uraho ngaho. Ya masiniya yawe cyangwa bya bisorori ushobora kugenda ukabyoza neza n'isabune n'amazi ari mwakonyo, ukabipurifiya hanyuma ukabikoresha nta kibazo. Ariko ahangaha ngiye mfite n'ukundi kuntu mbikora, ndagenda nkigira nko kuri muhazi, nkagenda nkivaniramo amabuye menshi, amabuye agera kuri 72, utubuye tweza tw'umweru tugera kuri 72. Nshobora gufata tumwe hakuno nkagenda ngafata utundi hakurya, nkagenda ngafata utundi gutyo. Amabuye yo mu rutare yose akaba 72, n'amabuye yo mu ishyamba ahantu ari nk'inturusu, burya abafite uko ameze, y'amabuye 72 namara kuyafata cyangwa arenga, si ngombwa 72 gusa, ushobora no kuba 100, twatuye nkagenda nkadushyira mu kintu kinini cy'igisiniya, ubundi ngafata ubuki nkamena hejuru, ngafata ibipande 4 by'indimu nkashyira iburyo, ibumoso, imbere, inyuma kuri ya siniya. Hanyuma ya mabuye kandi ibyo bipande nkabishyira aho ngaho bireba hejuru bikase, indimu nakasemo ibice 4, nkabigaramisha ku buryo amazi atameneka, ahubwo areba hejuru, indimu ikabigaramye, igice cy'indimu kikaba kigaramye, kimwe kiri iburyo, imbere, ibumoso n'imbere ahakureba. Nuko donc ni ibipande 4 by'indimu. Hanyuma ya mabuye nkayareka ijoro ryose, ubuki buriho bwinshi, nkayareka ijoro ryose, byajya kugera saa 9 nko mwanya nabyukaga saa 9, ngafata ya mabuye nkahita ncana buji iruhande rwayo, hanyuma nkahita mvuga ya magambo, yewe buji imbaraga nyinshi, rumuri rwiza rufite imbaraga ziva ku Mana, twika ijisho ribi ryashyizwe mu rukundo rwanjye, namwe mwamabuye mwe mumbera abagabo, mufate imbaraga mbi zose zashyizwe mu rukundo rwanjye, muzihindure imbaraga nziza, bibe bityo. Nkarangiza nongeye ukuntu mbikora ndinze bikayishyano, ndagenda ngafata ubwo nyine ncana ya buji ikaza gushira, ngafata ibisigazwa bya ya buji ngafata na ya mabuye, hanyuma nkagenda nkafata ya mabuye nkagenda nkayamena ahantu kure umuntu adashobora kuyakoraho. Ni nka hehe? Nyamena nko mu mazi, kugira ngo imbaraga negative ya mabuye yakiriye atagira undi muntu uzifata, kereka yari ninjoro bukaza gucya, ubwo ntawe bishobora kwanduza. Yego, niyo mpamvu hari igihe bakubwira ngo ubimene hagati y'inzira, hanyuma imbaraga ziza kuhaca z'imyuka mibi muri iryo joro ziratwara bya bindi. Ntabwo ari ukubitega abantu, ababikora batega abantu bakora amashinwari, barya n'abarozi. Nuko nguko mbikora rero, ndabibabwiye nkoresha amabuye, nshobora no gukoresha n'utundi tuntu twinshi nzagenda ntubabwira. Ufite ijisho ribi ku kazi nta kigenda, ngiye kukubwira uko ubikora, bakugirira ishyari. Ufite masters ariko urahemberwa segonderi, hari umuntu uri aho ngaho koze burya abantu n'abakomeye bavandimwe. Umuntu uramubona amafaranga ahembwa saa yaso, afite amashuri, arakora akazi yakagombye guhemberwa amafaranga menshi, ukamuhembera akazi kari hasi cyane atari ko akora, ukamuhemba amafaranga make cyane. Ubwo urimo uratekereza ibyo ukora, urimo uratekereza ibintu urimo, uburyo urimo ukiranirwa n'ukuntu urimo wikurura umuvumo ushobora no kuzagera ku bana bawe. Ejo umwana wawe nagenda hariya agasufra, bantu mukora, mufite akazi mukora, murenganya abo mukorana nabo, ibintu murimo ntabwo mubizi, murimo muririganya mwebwe. Uwo ngo urimo babaza urakeka ko ari we urimo babaza, ariko mu by'ukuri ufite umwaka uvanze n'itaka, ni wowe wibabaza. Arababara igihe gitoya, ararya nabi, abana be bararya nabi, nawe abawe bazarya nabi. Mwapfuye hariho
bakorode murakaze mu bubi bwanyu. Ku kazi umuntu akomere nabi ameze gutyo, harimo aragusibikana, aragusimbukana, aragukaraga bukarazi, dore uko uzakora. Genda ufate ikara rimwe urushyire mu kirahure cyangwa muri sandiriye, ariko akaba ari ikirahure kirimo ubusa, ntushyiremo amazi. Ufate cya kirahure kirimo ikara, cyane cyane nk'aya makara y'inturusu, ikara ryiza ribyibushye rimeze neza, ushyire mu kirahure, ugende ushyire muri tiruwari ya biro yawe, ufunge n'urufunguzo. Aho ngaho ku kazi niho bikorera, kandi bagufitiye ishyari. Ujye uhindura iryo kara buri kwezi, hazaba impinduka ikomeye mu mirwi. Niba ubona muri tiruwari yawe nta bundi ugomba kuhakora ngo arebemo cyangwa ngo akoremo, niho ugomba gushyira ahantu hatari free access, wowe ugera wenyine, ahantu nta wundi ukoramo. Ushobora gushyira kuri sandiriye, ushobora gushyira no mu kirahure. Buri kwezi koza cya kirahure, hanyuma warangiza ugashyiramo irindi kara. Uzambwira. Ijisho ribi mu rugo no ku matungo yawe. Iyi ngiyi ni rituwere magique mes amis, nziza cyane. Fata ikintu kirimo umunyu w'inyanja, nka ambaraje irimo umunyu mwinshi, ariko bisaba ko ukoramo ukajombamo ikiganza ari umunyu mwinshi, atari wundi usuka w'ikiro kimwe tugura. Njyewe mfite ukuntu ngugura nkawushyira nko mu ndobo nini, ku buryo ningenera kuvomamo nza gukoramo nkazamura umunyu mwinshi. Fata rero ikintu kirimo umunyu w'inyanja munini, sel de mer gros, noneho igifungure ukoremo ukoresha ukuboko kwawe kushye, ukuboko kwawe kw'ibumoso uyore umunyu wuzuye mu gipfunsi cyawe. Hanyuma ujye imbere yiwawe aho utuye, uvuge aya magambo uti reka mbishyire mu Kinyarwanda nibyo byiza. Myuka y'urumuri n'umucyo uva ku Mana isumba byose, abarinzi bamurikiwe n'ukuri kandi n'ubu bamurikiwe n'ukuri, mwe mufite inshingano zo kurinda inyoko muntu ikibi n'imbaraga zacyo mbi. Mubohore inzu yacu n'urugo rwacu, murukureho ishyari n'imbaraga zose mbi. Mbasabye gufasha no kugirira neza abantu bose bamfitiye ishyari, njye n'abanjye bose. Abo bantu bagire amahoro kandi bamenye banemere imbaraga z'ikiza ku kibi, bidasubirwaho kandi bibe gutyo. Ngiye gusubiramo rituwere amagambo n'ubundi nyayisobanura mu Kinyarwanda, wenda hari andi buteshuke gatoya ariko ntigira ikibazo. Aravuga ngo myuka y'urumuri n'umucyo uva ku Mana isumba byose, abarinzi bamurikiwe n'ukuri kandi bamurikiwe n'ukuri, mwe mufite inshingano zo kurinda inyoko muntu ikibi n'imbaraga zacyo mbi. Mubohore inzu yacu n'urugo rwacu, murukureho ishyari n'imbaraga zose mbi. Mbasabye gufasha no kugirira neza abantu bose bafitiye ishyari, njye n'abanjye bose. Abo bantu bagira amahoro kandi bamenye banemere imbaraga z'ikiza ku kibi, bidasubirwaho bibe bityo. Jugunya wa munyu upfumbatije mu gipfunsi cyawe cy'ibumoso imbere y'inzu yawe, hanyuma uhita uhindukira nta kintu urebye. Akantu k'ibanga: mu gihe uri buze kuyora wa munyu uva mu nzu ujya kubikora hanze, n'uyora wa munyu ntihagire umwana uguhamagara cyangwa madamu cyangwa umugabo ngo uko uyoye umunyu ugiye hehe ngo uhindukire. Ubwo imbaraga za wa munyu urazishe, kuko wa munyu iyo umaze kuwufata mu kuboko kw'ibumoso, ibyo urimo utekereza kujya gukora na wa munyu imbaraga zawo niho zijya. Iyo baguhamagaye guhindukira ukareba inyuma, wa munyu uguciyemo kabiri imbaraga zawo. Niba umaze kuwuyora, erekeza imbere, ugende uvuge ariya magambo uhagaze imbere yiwawe nko mu mbuga imbere y'umuryango. Uyavuge, numara kuyavuga wa munyu
ujugunye imbere yawe, ubusandaza ahagana kuri porotaye, ariko ukore ku buryo ubujugunye ugakwira ahagari hashoboka. Numara kuwujugunya umaze kuvuga ngo bibe bityo, ukahita uwujugunya, uhindukire nanone utari burebe inyuma aho uvuye, uhite ugenda winjire mu nzu ufunge wigire iwawe. Iri ni ibanga rya maji uba ugomba gukoresha, icyo bita l'intention. Ni ukuvuga ngo iyo ukoze muri wa munyu ugiye kujya kuwujugunya hariya, wa munyu ubasharije, kuko uri mu kuboko kwawe kw'ibumoso, ubasharije par les forces négatives zose zagushyizwemo. Hanyuma iyo uhamagaye ya myuka mibi ukajugunya wa munyu, ikintu ukoze ni ikintu gikomeye. Iyo uhamagaye plutôt ya myuka myiza yo kukurinda, ukajugunya wa munyu uhita upurifiye aho ngaho imbere. Bavuga yuko agasaro kamwe k'umunyu kagenda gahagaramo umumarayika, niko bavuga, wo kukurinda, cyangwa se umwuka runaka wo kurinda aho ngaho. Noneho rero wa murozi yaza acuragura adihadiha, wajya kumva ngo hari umuntu wacitse ikirenge, yakandagiye mu icupa riba aho ngaho ritigeze rikomeretsa umuntu n'umwe, hashize imyaka 20, ariko yaje rikandagiramo, birangije arwara tetanus, mu gitondo ejo arapfa. Wajya kunuka na rya cupa, aho wajya uribona hari amaraso, cyangwa se yaba ari umurozi w'umuhanga, yamara kumukomeretsa akaritwara kugira ngo adasiga ikimenyetso, kuko yuze ubwenge ukabona amaraso umenya na nyirayo muri maji, ukamenya n'uwakorogaga, ariko ubundi unazi maji umenya ukoroga uwo ari we biterwe kugira gute. Rero bavandimwe, izi rituel nziberekeye kugira ngo ndebe yuko abana b'Imana bakoroherwa mu bibi byose bahura nabyo mu nzira bahura, aho bahura n'abantu babi, ababatongera, ababavuma, abakureba nabi, abakugirira ishyari, abakuroga. Izi rituel zifite byinshi zizagabanya ku buzima bwanyu bibi, bishireho biveho. Ikiganiro cyacu rero tugishoreje ahangaha. Iki cyumweru muhahe muronke, Uwiteka abahe umugisha mu nzira zanyu zose, ariko mujye mwibuka gusenga, mujye muhoza umutima wanyu ku Mana, mujye muhoza umutima wanyu mu isengesho, kandi nk'uko murabibabwira, musenge cyane, musengere ubuzima bwanyu, musengere ubugingo bwanyu, musengere roho zanyu, musengere imiryango yanyu, kandi cyane cyane ndabwira abanyarwanda turi kumwe hano mu Rwanda, musenge cyane. Niba mutumva ubwo ngubwo nta n'ikindi gihe muzumva. Uwiteka abarinde.